Cyane akunda amazi akonje kandi adakonje cyane, kubera ko kuko yashyushye zihita. Muzi impamvu yakonje cyane? Ni ukubera ko zaje muri oxygène. Hanyuma ifi arya ifi. Iyo oxygène iri kujya mu mazi, ubushyuhe bw'amazi bwo burasohoka. Noneho amazi akabsorba oxygène nyinshi. Oxygène ikidissolva mu mazi ari nyinshi. Bivuze ngo uramutse uteretse hariya ku zuba, n'amafi byagiraho ikibazo kuko oxygène yaba ari nkeya. Burya uko amazi ashyuha, oxygène iba nkeya igasohoka. Noneho kuko twayazanye muri oxygène, n'ubujya n'uruguru iracyarimo. Ni ukuvuga ngo uko oxygène yidissolva mu mazi, amazi arakonje, asohora ubushyuhe. Hanyuma se bibaye ngombwa ko wenda umuntu abona ubu bworozi bwawe akavuga ati icya mbere ni ugufasha abaturage kubona ibikomoka ku matungo baba bakeneye, kandi biri muri gahunda ya leta yo kurwanya imirire mibi, ntekereza ko Aya mafi ntabwo ari aya, ariko nicyo mushinzwe. Mushinzwe korora amafi, turaza tukakurebera ese ahantu ugiye kuyororera biraberanye, ese ubushobozi ufite buzatuma worora neza, byose tukabikubarira, tukabikwereka. Yaba ari n'amazi ugiye kororeramo, tukayagupimira. Burya hari amazi udashobora kororeramo amafi. Hari ikibazo mfite: korora amafi ni ngombwa ngo yashyire mu byuzi? Nta kuntu umuntu yabyiranje ufite nk'itansi? Cyo korora amafi, ibyuzi ibi ngibi byubaka mu kabande, mu ntuza navuga n'itaka, hari amatanks.